kugira amenyo meza cyangwa se kugira amenyo akeye amenyo yera de ni byiza cyane ndetse ni ibintu byifuzwa na buri wese abenshi kuko hanini biguha inseko nziza uraseka neza rwose kuko ufite amenyo akeye bigaragaza kandi inseko nziza bikagaragara neza mu bandi ndetse rwose ukarushaho kugira icyizere mu gihe uri mu bandi nitwa Isabelle Dusengimana ubaye ikaze mu gace kahari w'ubuzima kuri Hot Food TV yakizewe reka nizere kumeze neza cyane uyu munsi Mubyana wihitiyemo tugiye kurebera hamwe ubuzima bw'amenyo ariko by'umwihariko tugiye kwibanda ku kugira amenyo akeye niki wakora kugira ngo ugire amenyo akeye uretse kuba wenda kugira amenyo meza ari ibintu by'ingenzi mu buzima bwawe ufite ubuzima bwiza ariko nanone reka nkubwire ko kugira amenyo akeye bizakongerera icyizere mu bandi bizakurinda ipfunwe kuko iyo udafite amenyo akeye mbese ubona sa nabi mu bandi ugufite ipfunwe ntabwo ubushaka kubombora umunwa ngo abantu babenye amenyo yawe urahari rero mu buzima bwa muntu burya ahanini bigaragarira ku menyo yose muri rusange amenyo rero asa nabi ariho utuntu tw'umuhondo amenyo yashukutse cyangwa se amenyo ubona nyine asa nkaho yabaye umukara kandi kumukara kunuka mu kanwa kuva amaraso mu kanwa cyangwa se kwishinya ni ibibazo bitandukanye by'amenyo bigenda bikururira urwango mu bandi cyangwa se rujyana gutukururira kuba wakwitaza abandi aho waba ari nyine ntuhagire kubera ibyo bibazo bitandukanye niyo mpamvu rero isuku yo mu menyo ari ingenzi ku buzima bwa buri muntu ibyo ukora byose zirikana ko amenyo ugomba nayo kuyagirira isuku wibyibagirwa wikaraba intoki wikaraba umubiri wose cyangwa ngo woge mu mutwe we kwibuka amenyo ntuzirikane koza amenyo icya mbere ngiye kukubwira rero kizaguha guhorana amenyo akeye amenyo yera de ni ukoza neza mu kanwa koza neza mu kanwa impamvu uvuze mu kanwa ntabwo mvuze amenyo kuko mu kanwa haba ibice bitandukanye atari amenyo gusa habamo ururimi habamo ishinya habamo mu nkanka aho hose rero ugomba kuhagirira isuku kahoza wakenewe gukorerwa isuku mu gihe rero uri koza amenyo cyangwa se ibyo twita kwiborosa mu gihe uri kwiborosa koresha uburoso bwiza ni ukuvuga nyine uburoso budakomeye cyane hari abantu boza amenyo ukagira ngo ari nko gukuba inzu ntabwo ari byiza buriya uba uri kwangiza mu kanwa uba uri kwangiza amenyo niyandi usumva amenyo yatangiye kukurya hari ikintu rero gishyushya cyangwa se gikonje gerageza ukoreshe bwa buroso budakomeye kandi wibuke ko uburoso butagomba kurenza amezi atatu ubukoresha ikindi kandi ugende ureba uburyo woza amenyo ntabwo ugomba kuwekenya uburoso wogesha amenyo ntabwo ugomba kuwekenya kuko ubwo koza nyine mu kanwa cyangwa se bwo koza mu ishinya zirikana kandi ko hari uburoso bwoza mu kanwa amenyo bukoza n'ururimi ururimi ntabwo bugomba kubishwa bwa buroso bwa bundi tuzi bwoza amenyo ubwo hari agace kagenewe koza ururimi kaba kameze nk'akariho utuntu tw'uduheri kameze nk'agahanda tworoshye nyine twa plastike karya niko koza ururimi kugira ngo ya myanda ibyo wariye ive kuri urwo rurimi ndetse n'ibindi bitandukanye niwoza kandi amenyo ntushyiremo imbaraga ngo ukube nk'uri gukuba inzu cyangwa se ikindi gikoresho gitandukanye nk'uri koza ijerekani hoya bisaba gukuba neza witonze amenyo warangize rero ukinyuguza n'amazi meza kandi wibuke ko imiti y'amenyo burya iba itandukanye bitewe n'ibyo ikorewemo ni byiza guhitamo umuti w'amenyo mwiza ukoresha hanyuma rero ukibuka ko koza mu menyo yego ntabwo bisaba imbaraga nyinshi kuko bizagufasha mu kwirinda za bakteri mbi ndetse bakteri nziza ziyongere ugire mu kanwa heza wirinde mu kanwa hanuka ibuka rero no koza kwishinya ntabwo ugomba kuhakuba cyangwa se gushyiramo imbaraga nyinshi ni buhoro kuko byatera ishinya cyangwa se mu kanwa n'ibindi bice bitandukanye kwangirika icyo ni icyambere noneho zerekana koza amenyo nibura kabiri ku munsi mubwiye nibura kabiri ku munsi ubundi kuko inshuro woza amenyo ni ingenzi cyane ku buzima bw'amenyo no kuguha amenyo asa neza akeye biragufasha kugira amenyo akeye niba nibura inshuro ebyiri niba mvuze ngo nibura bishobora kurenga umunsi ni ngombwa rero kubishyira mu migenzo yawe cyangwa se mu buzima bwa buri munsi ukabizirikana ukoza amenyo nibura nyuma y'iminota 30 umaze kurya niba hari ikintu uriye niyo ari ifunguro rya mu gitondo nyuma y'iminota 30 oza amenyo impamvu ari nyuma y'iminota 30 ni uko nta muntu ubundi waba ugomba koza amenyo ku kanya akimara kurya kuko umaze kurya ibishyushye cyangwa se ibikonje ugiye gushyiramo andi mazi bishobora kwangiza ya menyo yawe tegereza nibura iminota 30 umaze kurya usukura amenyo yawe gusa koza amenyo kandi
nyuma yo kurya bizanagufasha kuvanamo twa dusigazwa tw'ibiryo tugenda tukicindagira mu menyo cyangwa se hafi y'ishinya bikarinda rero ibintu bitandukanye bikomeye bifata mu menyo birya bita ama plaque ari uzasanga umuntu afite amenyo ariho plaque ari ibintu byitsindagiyeho by'umuhondo cyangwa by'umukara cyangwa se by'ibindi bara ndetse binakurinda kwiyongera kwa za bakteri twise mbi abantu benshi rero bibuka wenda koza amenyo ari uko wabyutse yego nibyo kubera ko kumara amasaha menshi uryamye usinziriye abashakashatsi baje kuvumbura ko muri icyo gihe gusinzira nyine hari mikorobe nyinshi zitandukanye zishobora gukurira mu kanwa ndetse ni nayo mpamvu ari ingenzi rwose koza amenyo ubyutse ariko nanone bikaba ingenzi koza amenyo ugiye kuryama nijoro kuko niba ugiye koza amenyo ugiye kuryama mbere yo kuryama za bagiteri ntabwo zibona uko zororoka mu kanwa kuko wamaze kuhakorera isuku ibiryo bya nijoro umaze kubivanamo mu menyo niba rero bitagushobokera wenda koza amenyo nyuma y'uko umaze kuryama iminota 30 gerageza nibura ubikore kabiri mu gitondo byutse na nijoro ugiye kuryama ni ingenzi cyane kugira ngo ugire amenyo neza amenyo yera de ikindi noneho zirikana kurya neza uretse kuba wenda byanagufasha cyangwa se ari ishingiro y'ubuzima muri rusange buzira umuze ariko guhitamo amafunguro agirira akamaro amenyo nabyo byagufasha kurana amenyo akeye neza cyane ugomba rero kwirinda ibiryo bifata mu menyo cyane nka za karne za tofu za bombo zo mu duti n'ibindi bitandukanye irinde kandi ibintu birimo amasukari menshi ukirinda cyane cyane ibinyobwa birimo aside nyinshi ndetse n'imbuto zirimo aside nyinshi twavuga nk'amafanta fanta citro cyangwa se indimu birya birimo aside nyinshi bishobora kwangiza amenyo ibonekamo aside nyinshi rero bikuraho ka gahu karinda amenyo cyangwa se bita ibyo bita enamel bityo rero amenyo yawe akangirika ndetse ntubone ko ari umweru wera de mu byo kurya rero ugomba gufata ku rugero ruhagije ibande kuri vitamine ndetse n'imyunyu ngugu mu gihe rero ubona bidahagije bitera amenyo yawe kumera nabi ndetse akava amaraso ayo menyo yawe ukabona mu kanwa nyine urahora uva amaraso ikindi cya kane nakubwira irinde ibintu byangiza amenyo yawe uti nibirebe itabi ni ikintu cya mbere mu byo wagakwiriye kwirinda kuko byangiza amenyo uzareba umuntu warinyweye usanga amenyo ye harimo amabara atandukanye cyangwa se yabaye umukara kugira ngo rero ugire amenyo akeye ntabwo wayagira unywa itabi ryirinde gabanya kandi ibyo kurya nka fanta ndetse n'inzoga zitandukanye kubera ko biriya bibonekamo fosifore nyinshi nubwo wenda fosifore ari ingenzi ku mubiri wa muntu cyangwa se ari umunyungugu w'ingenzi iyo rero yabaye nyinshi iragenda ikagabanya rwa rugero rwa vitamine rwa rugero rwa calcium bikeneye bityo bigatera amenyo kumungwa amenyo ugasanga yaracukaguritse ndetse no kurwara ishinya niba rero ukunda kunywa fanta cyane ntabwo ari byiza gerageza nibura uyifashe uyinyweshe umuheha nta mpamvu yo gufata fanta ngo ucurike gutya ku munwa yinyweshe umuheha cyangwa paye kugira ngo wirinde ko hari ahantu iza guhurira n'amenyo ku bwinshi noneho ikindi nakubwira ari nacyo wenda cya gatanu mu byagufasha kugira amenyo meza kureba muganga w'amenyo byibura rimwe mu mezi atandatu rwose kureba muganga w'amenyo nibura rimwe mu mezi atandatu ese ujya wibuka kureba muganga w'amenyo nubwo yaba atarwaye kugira ngo wagusuzume arebe uko amenyo yameze reka muraza kumbwira muri komenti abajye babikora tubitekerezaho kenshi ariko ukavuga uti mbuze umwanya wo kujya kumureba cyangwa se mbuze amafaranga nza kumwishyura ariko buriya ni byiza cyane kureba muganga byibura nibura kabiri mu mwaka cyangwa se nyuma y'amezi atandatu nk'uko rero twabibonye ko mu kanwa ba bagiteriya mu miliyoni n'amamiliyoni yangiza mu kanwa buri munsi izo rero ziba zigamije kwangiza amenyo niyo mpamvu rero ari ingenzi kujya kureba kwa muganga cyangwa se kureba muganga w'amenyo kugira ngo arebe neza niba utarwaye amenyo cyangwa se arebe uko amenyo yahagaze agusuzume ubundi biragufasha guhora isuku no guhorana isuku no gukora isuku mu kanwa kawe hari aho nigeze gukomoza ku kurya ibiribwa bigufasha gukomeza amenyo no kugira ngo amenyo amere neza reka amenyuremo rero ibyo biribwa uzifashisha kugira ngo amenyo yawe aba ameze neza ndetse anakomeye ndetse akeye foromaje ni icya mbere niba uri umuntu ukunda foromaje cyangwa se cheese ni iyindi mpamvu nyamukuru yo gutuma urushaho kuyikunda kuko ubushakashatsi bwakozwe muri 2013 bugaragaza ko kurya foromaje cyangwa se cheese bizamura igipimo cya pH cyangwa se potentiel d'hydrogène mu kanwa
nuko bikagenda bikagarabanya bya byago byo kurwara indwara zo gucukuka amenyo. Bugaragaza kandi ko ndavuga ubushakashatsi uko uhekenya ari nako amacandwe nyine yiyongera mu kanwa, iyo amacandwe yongereye mu kanwa biragenda bikakurinda uburwayi bw'amenyo. Kurya rero fromage, cheese, bibonekamo calcium ndetse na proteine zitandukanye, byose bikarinda gaho k'iryinyo kwangirika. Yawurute nayo kimwe na fromage byose ni ibikomoka ku mata. Yawurute nayo ikungahaye kuri calcium ndetse na proteine, bikomeza amenyo kandi bikanayarinda. Habamo rero probiotique cyangwa se bacterie nziza dusanga muri yawurute, iragenda ikarinda ishinya kuko izo bacterie nziza zirwanya za bacterie mbi, bityo rero bikagufasha kugira amenyo meza akomeye ndetse meza cyane. Ibuka rero gukoresha yawurute y'umwimerere, ya yindi itongewemo amasukari yatandukanye, ubwo najya guhaha nyine uzayibaza. Imboga rwatsi rero mu buzima bwa buri munsi, mu buzima, mu mafunguro, nta na rimwe cyangwa se usumva ari gake ushobora gusoza ikiganiro navuzemo imboga, kuko imboga ni byo kurya by'ingenzi dusangamo vitamine zitandukanye ndetse n'imyunyungugu itandukanye, zifite na kalori nkeya. Bityo rero imboga nka epinari, amashu biragenda bikarinda amenyo yawe. Imboga dusangamo vitamine BNF, ni vitamine izwi by'umwihariko imirimo myinshi, harimo no kurinda ishinya by'umwihariko kurinda abagore batwite. Mu mboga rero dusangamo na calcium ikomeza agahu k'iryinyo, ndetse niba mu ifunguro ryawe wibagiwe guteguramo imboga, shakisha uko rwose wakora agasalade nibura k'imboga uze kukarya, kuko imboga nyinshi zishobora no kuribwa ari mbisi utazitetse. Mwumvise ko nabwiye kurya karoti, inyanya mbisi, rero bizakurinda ugire amenyo akomeye. Reka turebe kuri pome. Urubuto rwa pome naruvuzeho, uraza kureba mu biganiro byabanje akamaro ko kurya pome. Uyu munsi nigarutse kuko nubwo wenda ziba zirimo amasukari anyuranye, pome nanone zibamo amazi ndetse na fibre. By'umwihariko rero kurya pome bituma ugira amacandwe mu kanwa ahagije, bikagenda bigakura mu kanwa za bakteri mbi zatera uburwayi, ari nako rero bikuramo ibyafashe mu menyo. Kuko pome ni urubuto rukunjagurika, urumva iyo uhekenye rurakunjagurika, rushobora koza amenyo. Nubwo kurya pome wenda atari ikintu kimwe cyangwa se atari uwo mumaro wonyine, kuko hari umumaro myinshi, kogesha uburoso nibyo byiza cyane mu gihe utari bubashe wenda guhita woza amenyo ako kanya ukimara kurya. Nyuma y'iminota 30 rya ka pome kamwe, nyuma y'iminota 30 karagufasha gukura ya myanda mu menyo. Karoti narwo ni urubuto cyangwa se ni uruboga rwiza. Ni kimwe na pome rero kuko karoti zirakunjagurika kandi zikungahaye kuri fibre, bityo rero kuzihekenya nyuma yo gufata amafunguro, nyuma y'iminota 30 umaze gufasha amafunguro, biragufasha kongera amacandwe, nuko bifasha rero kugira amenyo meza akomeye. Uretse no kuba zikungahaye kuri za fibre, kandi karoti zinakize kuri vitamine A, byose biragenda bigafasha amenyo gukomera. Reka nkubwire kuri sereri. Sereri nubwo wenda uyikundira kwihumuza ibiryo, uyifata nk'ikirungo, nyamara kurya sereri mbisi kuri salade abenshi wenda ntabwo bakunda kubikora, ntibabyibuka. Ni kimwe rero na karoti ndetse na pome, sereri ni nziza cyane, ni uruboga rwiza kuko rurakunjagurika, ikaba ifasha mu bijyanye no gukuraho ibiryo biba byafashe ku menyo bigasigaramo nyuma y'uko wenda twamaze kurya. Sereri zirimo vitamine A ndetse na C, izi vitamine zose zizwiho kuba nziza ku buzima bw'amenyo ndetse n'ishinya. Reka nsoze mbifuriza kugira amenyo meza, ariko mbabwira nti dore icyitonderwa: isuku ni isoko y'ubuzima. Ibyo murabizi, reka bibe intera. Isuku ni isoko y'ubuzima. Niba ubyemera ushyire muri commentaire uti isuku ni isoko y'ubuzima. Jya wibuka rero koza amenyo yawe munsi ubyutse ndetse na nyuma yo kurya, nyuma y'iminota 30, hanyuma na nijoro ugiye kuryama woze amenyo. Bizagufasha kugira amenyo akeye, uyarinde no kwangirika. Ibuka kandi gukoresha umuti w'amenyo wabugenewe urimo za Frivolide itazi itandukanye. Ibi ngibi byibura biraza kugufasha kuzamura ikigero cyo kugira amenyo meza. Irinde kandi guhekenya amenyo. Hari abantu bahekenya amenyo ugasanga buri kanya arahekenya amenyo, birayangiza cyangwa se kuyakoresha ufundura nk'amacupa, ugafata icupa ugapfundura, ubundi uri kwangiza.
amenyo arahenda kujya kuyasimbuza ndetse aranaryana iyo yakutse. Ni byiza ko rero niba ugiye gupfundura icupa reba urufunguzo ufunduza, ntabwo amenyo ari urufunguzo rw'amacupa cyangwa se kuruma ibintu by'ibyuma ugafata icyuma ukakiruma, ntabwo ari byiza. Rero gerageza we kwangiza amenyo yawe, kandi ubizi ko amenyo ari ikintu gihenda, ari ikintu cy'ingirakamaro. Zirikana rero ko koza amenyo cyangwa se guhana amenyo ateye bizaguha inseko nziza mu bandi, bizaguha icyizere mu bandi, ukagaragara neza ndetse bikaguha kuganira n'umuganira mufite ikiganiro cyiza, kuko ntabwo uzaba umubangamiye kuko amenyo yawe arimo amaraso cyangwa se yacukaguritse cyangwa se amenyo yawe arimo umwanda. Ni byiza cyane rero kubana na Hot Tuffy TV yacu yizewe. Ndabashimiye abo twabonye muri uyu munsi, mugire umunsi mwiza, mbararikire kuza gukurikira ikiganiro gikurikira kijyanye no guteka. Unda muri benshi ni twese bya dusenga Imana bifurije kugira umunsi mwiza. Utarakanda kuri subscribe, wibuka kuyikandaho ubundi biganiro byiza tubikomeze.